Munsi urakennye, uyu munsi nta mwambaro, uyu munsi ntabwo ubasha kwishyura inzu ubamo, uyu munsi ntabwo ubasha guha umwana wawe ibyo wifuza. Ariko tega amatwi wumve indirimbo ya 206 mu ndirimbo z'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi. Ni indirimbo ifite umutwe uvuga ngo "Abazacungurwa bazaririmba". Amagambo ari mu gitero cya mbere aravuga ngo: "Abazacungurwa bazaririmba, bazashyira amakamba yabo hasi, imibabaro yabo yose izaba ishize, ngo bazahora banezerewe iteka." Icyama muvandimwe nawe ukazanezerwa by'iteka ryose. Gusubiramo, basubiramo bavuga ngo: "Bazaririmba iyo nama y'i Karuvari, bazaririmbira Yesu umwami ugenje gute? Uhoraho. Bazaririmba, bazaririmba, bazaririmba inama y'iki? Y'i Karuvari, baririmbira umwami ugenje gute? Uhoraho." Muvandimwe mwene data, igice cyaho cya kabiri kiravuga ngo: "Indirimbo y'urukundo itangaje izaba iririmbanwa umunezero. Kurira ntibizongera kubaho, kuganya ntibizongera kubaho, kubura ibyo kurya ntibizongera kubaho, kubura ibyo kwambara ntibizongera kubaho, kubura ubwishyu bw'inzu ntibizongera kugenza gute? Kubaho. Ngo bazahora banezerewe iteka. Ngo tuzabanayo n'Umukiza, tuzabanayo n'Umucunguzi wacu, tuzahora tunezerewe iteka." Amagambo ari mu gitero cyaho cya gatatu aravuga ngo: "Abameshe ibishura byabo, abo bonyine nibo bazegera ya ntebe ya cyami. Ngo ibyaha bazaba babicitseho by'iteka, ngo kuko bazabikizwa na Yesu, bazahora banezerewe by'iteka." Nshuti muvandimwe mwene data, nimba wifuza kunezerwa by'iteka, korera Uwiteka bigishoboka uyu munsi. Sanga Yesu bigishoboka uyu munsi. Umwegurire imibereho yawe uyu munsi, umwegurire ubugingo bwawe uyu munsi, kugira ngo Umwami Imana azakubashishe kwicara kuri ya ntebe ye ya cyami, kugira ngo uzabashe gusoroma kuri cya giti cy'iki cy'ubugingo. Uwiteka akugirire neza, agukomeze, akubere byose muri byose.